Yego katubakire koroneri we, koroneri koroneri ngungwiki. Patrick Ruhindishi. Mubwire arakumva. Iyi manda nirangira ya President Kisegeti. Gisakera mwanze. Yego. Arakumva. Azoba yinjiye muri politike nyayo. No, ibyo vuze nabyemera igice. Mubwire. Ariko reka mubwire. Musobanurire. Mubwire. Yumve. Reka Ruhindisha hari ibintu byinshi wowe utagiye umenya. Politike ntibayizi koko. Yica abantu higa muhiga inyamaswa abashira ku muhigo mubi cyane kisekedi gisakura mwanze Patrick reka ureka ubunwa avuga uti nimubona arangije imana adapfuye muzamenye ko yabaye umunyapolitike n'ibyo kuvangwa zamaze ku Amerika ubundi se ntabwo yakameritse ntamaze kubarwanya nimureba abagejeje inkotanyi Kisekera mwanzi yavuyemo gisekura mwanzi arimo kubasekura kubi cyane nabi cyane abamwinjirira bose kwari ni kwazaguma koko ibyo nibyo yego kwari si kwazaguma babwire kuko baragenda kura muri politique yaguka yavuga bimwe nibyo kuri iyo umuntu akinjira mu bintu nka biriya diplomasi nibyo iramutonda kandi na situasi arimo iyi hindutse nawe arahinduka abanyamitwe n'imitwe yabo aba atarayimenya n'inyeshanda ataramenya uko azifata n'uko azifatira ingamba azisekura Dore shanure kuramwanza akarangiza ino manda ehe kisekera mwanza politike sas ari hari cyabari mu kumenya hari cyabari mu kumenya ari amezi ibintu bamwigisha niyo bagize amahirwe yarizeho akajya muri nuze mu ishuri ya gisirikare rikuru ubwo kosa bari kwiga kandi kwanza mu ishuri ya gisirikare rikuru ubwo politike bayigira kimwe cyane cyane bayiga cyane n'amateka Musirikare mukuru arashobora kuba atazi politiki n'imiyoborere iyo uvuga icyo rero ndakemera yari umusirikare hari icyo byakonye byakamufashijeho ariko nanone ibyo ari gukora ni ibingana nawe yego agenda kura azagenda hari ibyo ahindura ibyo yiyongeraho agira experience idasanzwe yego nibyo ubu nararibonye mpuzamahanga abana bareka twaba turi umukobwa diso afite umutima mwiza ah ugiye kumukwena tekereza ntabwo nakubwiye ngo gisekedi yize politiki urabyumva ariko umugabo gisekedi si umwana muri politiki nicyo nakubwiye basobanurire muri politiki ni ukuba yarayikurikiranye kuva kare kose afite mbese atinze amaze igihe ayibamo ayibona kuba muri politiki si ugukina politiki gusa no gukurikira umukino muri politiki kuva mu bwana nka Clinton yakurikiraga politiki cyane ayihambira hakurikira niba kurikirana birajya muri bajya muri ibi byatumye amenyera politiki muri Amerika na politiki y'isi yose ahita aba perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika Bill Clinton akora neza ayobora uko yayoboye kose babwire yakuranye na se gisekera mwanzi yakuriye mu bubiriki gisekura mwanzi niho yabaye igikirekire yego
abanyapolitike mu karere no ku isi yari hariya atibaza igitumye batari muri Kongo yabazaga impamvu ikintu kimuba mu mutima kikamubama gatangira no kukibazaho n'ibitabo yasomaga n'ibiki byose n'amateka kuko n'ibiganisho by'iwabo n'inshuti ku isi yose mwagiye muri politike ni umunsi bamwe bari muri politike zabura yaja kuba n'umusirikare batayizi ntayo bize pe ariko kubera kuba hanze babwira gukura impamvu bari hanze ingenga bitekerezo ibavunikira kuri muri politike irabafata benshi bize politike ariko bakina politike ya cyana kandi barayizi mbi y'ubwicanyi kirimbuzi y'ubujura muri politiki ubuheza nguni cyangwa mu kintu icyo ari cyose iyo ufite experience muri mukuru yego ubu nararibonye nibwo bukure bw'umuntu akaba ari ngiye karutanya kuba traininga ubasobanuye kukubarusha experience muri icyo gisate muri ubu nararibonye nyabwo kuko muri kaminuza bize teori yego baje muri politike politike ntayo bazi ubumenyi ngiro ngiye gukora iki uba kuhere kuko bikorwa yego kuri tele mfite mu bunararibonye umusirikare kujya ngiga politike ah umusirikare yinjira na bwabe nubwo yo batarize ah yego wa mwaka wonyine agira mu mafunzo ahita politike iza icyakabiri yego kisekedi kisekura mwanzi uriya mwanya nyina tana utsinge ibyo ndabishye gisekera mwanzi ariko nawe byibaze kuki ari we batoranije kuwushyiraho ibyo se ubwinjiramo babwire ariko buriya buriya kuriya gisekedi aracyayoborerwa n'abandi we ntubyibaza reka bihindishe nibyo nyankubwira nti ikintu cyose cyose uzabona mu isi kiba imana ibizi kandi ifite impamvu zabyo afite abasaje twebwe hari ibintu biba tukabona ko bitari bitakwiye kubaho yego imana iba yaretse ngo bibeho kubera ifite impamvu zabyo babwire ubu se muratekereza ko Kagame yafashe u Rwanda yego kugira ngo abe perezida w'u Rwanda utekereza ko ntabamurushaga amashuri bari mu Rwanda n'ubwenge n'ubukire ubu nararibonye n'inshuti n'ubucakura maneko i Bugande yari maneko i Bugande muri Batima House nk'iyo kwa Gakinya noneho bahita bamuha irya majoro gusa ariko nta front line yagiyeho nta rugamba ku ntambara i Bugande no mu Rwanda yaba mu Gamundaki bicho munavuze yumva icyo ranke mubwira nabizi kafite abasaje ahisa muzamura ranke rero kugira ngo abandi bose babe hasi abo pike Museveni niko yabigenje niko yamuzamuye hawe nyuma ibi rero ntago ni ibintu bimutashobora kumenya uko Imana ibikora muzabaze pike usibye rya majoro nimba hari rindi ranka ryo hasi yigeze Museveni yigeze kumuha kandi kugeza Rwanda ibyo byadiri muri gahunda y'Imana namubwira ngo kora ibi kora ibi dusubiye mu mashuri y'ibiti amashuri yize ya pike ntabwo yamwemeraga kuba muri uwo mwanya yego apa ariko kubera ko Imana yari yaramuvuze uko azategeka i Rwanda byagombaga kuba ngombwa niyo abatarize n'uwa mbere yagomba gutegeka kuko niko yari yaravuze nka idamini dada w'i Bugande wize amashuri ane abanza sinzareka kuvuga ibintu by'Imana ariko ntarinjira muri politike nyayo pike iraba mu ntajambo Imana ivuga ngo uriheri ariko nyuma y'inyuma y'Imana Tshisekedi nizo bitarana ranga nyuma y'i nawe azoba ari umunyapolitiki ah ubuse batabyumva baryemera bataryemera bari fatu bari sobanura uko bashaka ariko ipfa kuba ariyo yabivuze abana bina abantu tujya twibeshya ngo Imana yavuganye nanjye kandi ari bijyanye n'irari ryanjye numvise ibyo ntabwo Imana ikiri